Abakora ubucuruzi buciriritse mu murenge wa Runda mu karere ka Kamonyi mu mujyi wa Ruyenzi Bishenye na Gihara bacururiza muri kontineri bavuga ko bafite impungenge ku buzima bwabo nyuma y'uko ubuyobozi bw'aka karere bufasha umwanzuro wo kwirukana ubucuruzi bwose bukorerwa muri kontineri cyangwa muri kiyosike zubatse muri utu duce twavuzwe haruguru. Bamwe mu baganiriye na Radio Flash twahinduriye amajwi kubwo impamvu z'umutekano bavuga ko ubucuruzi ari bwo bwari bubatunze bakaba badafite ahandi hantu hashoboka babasha gukodesha kugira ngo bakoreremo ubucuruzi bwabo. Bakaba bavuga ko ubuyobozi bwabasabye gukodesha imiryango akaba ariyo bacururizamo. Itwa kontineri cyose yaba ari yakoreragamo MTN Mobile Money n'abakoraga serivisi izi zigendanye na banki baraje baratubwira ngo nidufunge. Tubabaza impamvu baratubwira ngo ntabwo kontineri zemewe mu murenge wa Runda ngo nidukureho, nibwo busobanuro baduhaye. Ubu uwabashaga kuyiterura akareba abayiterura nyine bakayikuraho akayijyana akareba aho ayishyira, harimo n'izasaga nk'izikomeye nyine, izo ngizo bashyiragaho ingufuri zabo babaga bafite. Ako kazi twakoraga kari kadutunze n'imiryango yacu. Ubu icyo babashije kutubwira baratubwira ngo nidufate imiryango, ngo imiryango ku Ruyenzi irahari, ariko ukibaza mu gishoro waba ufite gikeya ukuntu uzakodesha umuryango w'300,000 kandi iyo utangira urumva nyirinza gusaba nk'amezi 2 cyangwa 3 mu by'ukuri harimo n'abategereje kuri icyo gishoro. Mudukorere ubuvugizi kubo bireba natwe badufashe, ariko mu by'ukuri badusubije hasi. Ubundi mazu barabashyira mu yahe mazu? Uzi uko ari ku soko? Ku soko nta n'imiryango irimo, iriya yose yaruzuye. Iyasigaye wenda yabihari ntabwo yarenga imiryango 2 iriya kuri iriya kote nshyashya. Barashaka bajye mu yahe mazu koko? Umuyobozi wungirije w'akarere ka Kamonyi ushinzwe iterambere ry'ubukungu bwana Uziel Niyongira avuga ko iki kibazo bakizi ari umwanzuro wafashwe n'akarere mu rwego rwo kugendana n'isuku mu mujyi wa Ruyenzi, kandi urimo gukura ufite amazu menshi abantu bakwiye gukuraho kontineri ziteza akajagari. Ku kibazo cy'ubushobozi buke bw'abaturage bwo kubona amafaranga yo kwishyura inzu kandi n'ahandi hantu bafite ho gukorera, uyu muyobozi yavuze ko abantu babona badafite ubushobozi bwo kwishyura inzu kandi n'ahandi bafite ho gukorera bakwegera ubuyobozi bukabafasha. Ikibazo turakizi. Umwanzuro akarere kafashe yuko mbere yuko abantu bazana amakontineri ku muhanda ibyo biba bigomba kugira umurongo bihabwa. Umujyi wa Ruyenzi uragenda ukura, uko ukura abantu bashyiramo inyubako nini zigezweho, basanga abandi bo barimo barashaka kugenda bashyiramo utwo tujagari tw'udukontineri n'udukesike twinshi. Rero turabaganira tuvuga ngo ya ntabwo ari ngombwa gushyiraho udukontineri twinshi tuyakingiriza n'amazu, kuko biraturuka ko ba nyiramazu babona yuko babangamiwe, ni naho byaturutse ahanini. Ubwo bukontineri bwikingiriza amazu, ahubwo nibavugane na ba nyiramazu babona aho gukorera, kuko aho gukorera hatangiye kuboneka. Ntabwo ari ukubagambanira, uwo ari we wese ubire babona ko babibangamye. Naho gukorera imiryango irahari, hari muri Ruyenzi. Kandi nibabona babuze aho bakorera, nicyo dushinzwe tuzajya inama turebe aho bakorera, kuko urabona ko uyu muhanda hari kujyaho amazu meza manini. Twajya inama na ba nyirayo uburyo bwo kuyakodesha bukoroha. Umurenge wa Runda ni umwe mu mirenge 12 igize akarere ka Kamonyi, ukaba ari umwe mu mirenge ikize cyane muri aka karere, ari nawo uherereyemo agace ka Ruyenzi, Gihara ndetse na Bishenyi n'uduce dukomeye tw'ubucuruzi muri aka karere. Hifashishijwe igishushanyo mbonera cy'umujyi wa Kamonyi, biteganijwe ko akarere ka Kamonyi kazagira umujyi uzaturuka mu murenge wa Runda ukagera mu murenge wa Gacurabwenge. Rusagara, Muvunankiko Valensi, Radio Flash mu karere.